nikaze cyangwa se reka mbanze mbifurize umwaka mushya w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Ndumva ariyo video ya mbere nkoze kuva umwaka utangira, so hari hashize igihe kinini cyane nari mbakumbuye cyane. Duhoberane, hobe hobe, nizere yuko mumeze neza kandi mwatangiye umwaka neza nk'uko mbibifuriza. Nari mfite ibintu byinshi cyane nari mugiyemo, so ariko nagarutse mu buzima. Hari igihe usanga hari ibintu byinshi ducamo, muri make ya rimwe na rimwe bikatubuza kuba twakora ibyo twakagombye kuba dukora, ariko nshimiye Imana ko nongeye kugaruka kandi afite ibintu byinshi byiza cyane mu byitege, sibyo? Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore, nshaka kugira ngo mbamenere amabanga muri makeya ashobora kuba yagufasha cyane mu gutuma uva mu rujijo, kuko hari abasore benshi usanga yuko bicara bibaza bati ese uriya mukobwa yaba nkunda, ese kubera ikitwararika muri buriya buryo iyo mwegereye cyangwa se iyo ambonye, ukabona yuko uri mu rujijo. Iyi video ngiye kubagezaho muri makeya ibintu bitandatu ngiye kukuhereza, ni kimwe mu bintu niba ugize amahirwe ukakurikirana ibi bintu bitandatu ukabirangiza, biragufasha kuba wasobanukirwa neza uburyo wegera uyu mukobwa kandi umufatisha niba nawe wari umufitiye amarangamutima. Kuko burya iyo umukobwa aguhaye ibimenyetso hirya no hino ubireba, nawe hari ikintu kiba kiri gukura nawe mu mutima wawe. So uyu ni wo mwanya rero kugira ngo ibintu bijye mu buryo. Okay, so ikimenyetso cya mbere ahangaha kiragufasha cyane cyane abakobwa benshi bakoresha, ni ukuba bakwitegereza ukabona barasetse. Iki ni ikimenyetso cyoroshye navuga yuko bakwereka, bashaka kukwereka yuko muri makeya wakiriwe cyangwa se bashaka kugira ngo ubiyegereze. So umukobwa nakubona akagusekera, ntusigare mu nzira cyangwa se ntusigare bavuga gute, ntusigare mu mayira, ahubwo gerageza wegere uyu mukobwa. Hari abakobwa rero nabo baza usanga bari serieze cyane ku buryo inseko irabagora cyane kugira ngo bayoherereze, ya nabyo ndakwereka uburyo babigenza. Uyu mukobwa azakwitegereza arebe iruhande ubone yuko muri make yagize ibintu by'amasonisoni. So kuba ataguhaye iyo nseko ariko akaba akoresha amaso ye cyane akureba arebe iruhande ashakisha aho waba uherereye hose, n'ubwo bwose adasetse, icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri arimo arakwishimira. So rero ibimenyetso byose bitandatu kugira ngo ubashe kubishyira hamwe urebe niba uyu mukobwa arimo arabikwereka uve muri urwo rujijo. Ikintu cya kabiri ahangaha uzasanga umukobwa akoresha inshuti ze kugira ngo muri makeya zikwegere cyangwa se ashakishe uburyo yamenyana n'inshuti zawe, kugira ngo muri make ya message afite muri we cyangwa se ibyo yifuza kukubwira abicishe muri abo bantu. So nubona yuko utangiye guhura n'abantu muri makeya utari unamenyereye, cyangwa se mwari muri groupe ukabona watangiye kugusereza, ukabona atangiye kubaza ati ariko uriya muntu ko mbona muri makeya musa nkaho macinze cyangwa se muraberanye somehow. So ni uburyo umukobwa akoresha muri make ashaka kugira ngo ubimenye yuko yakwishimiye. So icyo kimenyetso nacyo simusiga ni ukubona inshuti zawe cyangwa se inshuti ze muri makeya zisa nkaho zikwegereye, zisa nkaho zikugira ibintu ibyo aribyo byose bishobora kuba byerekeranye kuri uwo mukobwa, n'uwo mukobwa uba warangije kuba gutumaho kugira ngo baguhe ubwo butumwa. Niba wabyumvishije ibyo ngibyo, ikimenyetso cyiza cyane udakwiye kwirengagiza. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa ashakisha umwanya yagira amahirwe yakubona muri mwembi, yewe niyo yaba ari ikintu gitoya cyane mushobora kuba mwakora ariko mukaba muri mwembi, akaguhereza uwo mwanya
icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko akwishimiye kuko iyo umukobwa yarangije kugirira icyizere ni hahandi ubona yuko muri make adashobora kukurira umwanya ni hahandi ubona yuko ashakisha uko yabona umwanya wari wo wose mukaba muri kumwe kuko yumva yuko aratekanye yumva yuko nta kintu na kimwe gishobora kuba cyamuhubanganya iyo murimo muri kumwe nawe so icyo rero nacyo ni ikimenyetso cyiza n'ubona umukobwa atangiye gushakisha umwanya wa mwembi yes umenye yuko ibintu muri make birimo birafata iyindi ntera anga arimo arakwiyumvamo cyane n'ubwo bwose nta kintu na kimwe wari wumva kubyira ariko nibyo bimenyetso agenda akwereka umunsi ku wundi ya uzasanga uyu mukobwa kandi afite ibibazo muri make bitandukanye n'uburyo ushobora kuba ufite inshuti zisanzwe mu buzima bwawe ibibazo akubaza ubona yuko bitandukanye cyane n'ibibazo ushobora kuba uhura na buri muntu wese mushobora kuba muri inshuti agerageza kwinjira cyane mu buzima bwawe ya kubaza ibibazo you know ashaka kumenya uri muntu ki ukunda iki cyangwa se wangi iki you know nibihe bintu ushyira imbere cyane mu buzima bwawe nibihe bintu wumva yuko muri make bikubangamira nibibazo muri make bikwerekeyeho cyane kugira ngo akumenye niyo mpamvu ari kubaza ibibazo umunsi ku wundi so niba yatangiye rero kukubaza utuntu nk'utwo ngutwo ya menya yuko umukobwa muri makeya yakwishimiye cyane ashaka kugira ngo akumenye amenye aho ukomoka amenye umuryango wawe amenye uvukana nande amenye you know ibintu byari byo byose biri très important cyane mu buzima bwawe niyo mpamvu ubona yuko ibibazo arabihorana umunsi ku wundi ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu mukobwa atakuburira umwanya guys abasore benshi mukunda kumbaza iki kibazo muti umukobwa namukunze ariko amburira umwanya umukobwa ugukunda ijana ku ijana cyangwa se ugufitiye amarangamutima nta munsi n'umwe azakuburira umwanya iki ni ikintu ngenda ngarukaho buri munsi mbabwira niba umukobwa yakwimye umwanya we menya yuko mu by'ukuri nta kintu kimurimo niba yaguhaye umwanya we haba kuri telefone cyangwa se mwapanze gahunda mwahuye icyo ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko muri makeya uri umuntu w'agaciro mu buzima bwe nakwima umwanya kuri telefone muganira cyangwa se akaguhereza schedule kugira ngo mujye muganiriraho like mboneka rimwe mu kwezi icyo cyo ni ikimenyetso simusiga ukwiye kwitondera muri makeya niba atangiye kuguhereza rimwe mu kwezi cyangwa se rimwe mu byumweru bingahe niho mugomba kuganira no umukobwa ugukunda by'ukuri nta munsi n'umwe akuburira umwanya wo kuganiriza sibyo aragerageza akagushyira imbere ya buri kintu cyose gishobora kuba kiri très important cyane mu buzima bwe kuko agufitiye rwa rukundo nyakuri so nubona ashaka kugira ngo ushakishe umwanya mube muri kumwe nawe mwizere kabisa umenye yuko yaguhaye umwanya we yaguhaye ikintu gikomeye cyane muri makeya ari muri bya bimenyetso ndi kubibabwira iki nukiburamo uzahebe karabe bigende ikimenyetso cya nyuma ahangaha ukwiye muri makeya kwitondera cyane umukobwa niba yakwishimiye guys nubona umwegereye sibyo mumaranye igihe ntabwo ari bya bindi by'umunsi wa mbere cyangwa se you know nibwo mugihura usa nkaho mumaranye igihe uramwegereye ubonye yuko umukobwa nawe agerageje kukwegera umukozeho ubona yuko muri make aguhaye rugari yuko wamukoraho you know nta bariyeri afite yakubwira ati ntabukwiye kuza muri space yanjye cyangwa se kuza mu busitani bwanjye nubona umukobwa aguhaye
iyo chance yuko wakwinjira aho yabaherereye hose, you know, ukamwegera ukamukoraho, you know, ukabona arakuretse ko wamwisanzuraho muri ubwo buryo ni kimenyetso simusiga yuko akwishimiye, kuko umukobwa utakwishimira muri makeya azagerageza muri makeya ashyireho imipaka idatuma umwegeraho cyangwa umukoraho cyangwa se, you know, niyambrasa ibintu nk'ibyo ngibyo. So nubona yuko ibyo byose yabikase adashaka kugira ngo ibyo bikorwa bibeho, nuko muri makeya nta kintu na kimwe kirimo aho ngaho. Hari abavuga ati oh, uyu mukobwa muri makeya yambwiye ko turindira bikaba amezi atatu cyangwa se amezi ane kugira ngo ahari mukoreho cyangwa se mwegere. Yo guys, icyo ni ikimenyetso kitameze neza muri makeya. Niba yabikweretse umenye yuko nta kintu kirimo aho ngaho. Ariko niba muziranye, you know, ukaba usa nkaho umwegereye umukozeho, you know, ufashe umwambaro wawe ukawumushyiraho ukabona yuko arakwegereye, ntabwo ari kugutinya, akwisanzuyeho, icyo ni ikimenyetso cyiza kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye. Ngibyo rero ibimenyetso bitandatu muri makeya simusiga bikwereka yuko umukobwa yakwishimiye, arakwitegereza cyane ukabona yuko asetse. Ikindi usanga yuko abaza inshuti zawe cyangwa se inshuti ze kuba zakugezaho mesaje kugira ngo bakumenyeshe yuko muri makeya akumenyeshe yuko yakwishimiye. Ikindi uzasanga muri makeya aguhereza umwanya uhagije cyane kugira ngo muganire, you know, akwisanzuraho, yumva yuko kuba yaba iruhande rwawe muri makeya arinzwe nta bwoba afite muri makeya akwisanzuraho bimwe bidasanzwe, sibyo? Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa ahorana ibibazo byinshi cyane akubaza umunsi ku wundi, kandi ibibazo ugasanga ari wowe byibandaho. Yes, icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko yakwishimiye cyane. Ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu mukobwa muri makeya iyo umwegereye cyangwa se umukozeho ntabwo abigira intambara, ubona yuko atuje kandi akishimira yuko uba wamukoraho bimushimishije cyane. Yes, nibyo bintu rero bitandatu. Waba ufite ibindi bibazo, waba ufite byo kuba umukobwa ashobora kuba ari kugukunda, wambaza hasi muri comment kugira ngo mbashe kugusubiza ibyo bibazo, cyangwa se niba hari ikindi wakongeraho kuri iyi video aho hasi muri comment nkunda ibitekerezo byanyu kuko dukorana nk'itsinda kuri channel yacu. Yes, so niyo video y'uyu munsi rero, nizere ko ibashimishije. Niba igushimishije wibuke ubihereze thumbs up, ukore share, kandi wibuke usigire comment aho hasi. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze aho muri hose.